uko byakomeye pe Nyundo byanze bikuye ibiro bya kabamye abantu babuze yo bajya seminari baba hani mahoko bahunga hanga haya tembutse Mara motori rimwe yakoze n'ubusero yageze nabi dore muri gare ya mahoko gare ya mahoko ntiwakuye bantu Ani gari ya mahoko ahani ko abantu banyura binjiramo Murahabona ni kuri kiyaka Buna wakwireje ngo ajye ku Nyundo hepfo ku biro Abantu ngo bashyiremo Agora a coisa era saltar no tijolo, né? Isso é muito legal.